Ibihe byiza wowe ukurikiye Papa Kenji TV. Yes, tubahaye ikaze mwese. Aka kanya rero tubazaniye inkuru ishyushye tutabura kubagezaho. Umukinnyi wa filimi uzwi nka Miss Nyambo, uyu munsi tariki 30 z'ukwezi kwa karindwi 2026 nibwo yagiye mu murenge asezerana n'umukunzi we. Mu minsi yashize nibwo amafoto ye yageze ahagaragara, yaterewe ivi, nibwo yakuyeho urujijo rw'uko afite umukunzi. Uyu munsi rero ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa karindwi 2026 nibwo yagiye mu murenge gusezerana n'umukunzi we ahazwi nko mu murenge cyangwa se ku murenge wa Nyarugenge Segita, aho basezeranye mu masaha ya nimugoroba ahasaga saa 11. Ntabwo ari ibintu bisanzwe, dore ko bo byari umwihariko. Dore bamwe rero mu basitari babonetse muri uwo murenge cyangwa se muri ibyo birori bye, harimo Killaman, hagakurikiraho Nsabi. Nsabi we no mu minsi yashize mwabonye ko yapositinze ifoto, aho iyo foto yari iyo Nyambo yari yaterewe ivi, hanyuma akuraho umugabo, Nsabi yishyiraho. Iyo foto yarasirikiriye igera kure cyane, dore ko yanditseho amagambo menshi kandi meza. Undi wahabonetse ni Mitsutsu, undi wahabonetse Rufonsine, undi wahabonetse ni Chita, undi wahabonetse ni Freddy Musoni uzwi nk'umunyamakuru, undi wahabonetse nk'umunyamakuru Babu Rwanda, na Karabutoni Kibonke Karabutoni, bose bahabonetse, ndetse n'umudamu wa Junior Giti. Dore ibitangaje abatahabonetse kandi ngo bari bafite ubutumire ahubwo ntibahaboneke, Aisha ndetse na Miki. Miki wese byatunguranye kuba atahabonetse. Dore igitangaza cyahabonetse rero, baje mu modoka aba bageni, Miss Nyambo we n'umukunzi we baje gusezerana bari mu modoka nziza y'akataraboneka. Iyo modoka bivugwa ko ariyo Perezida Donald Trump, perezida wa Amerika, nawe ariyo agendamo. Mu manyarwanda ngo igura miliyoni 500. Urumva ko abasitari cyangwa se abakinnyi ba filimi urwego bagezeho ntago rwiyoroheye. Ako kanya rero nyuma yo gusezerana nibwo bakomereje ahitwa Amashyo Ground, aho niho bagiye kwiyakirira nka after party cyangwa se niho bagiye kwiyakirira nka reception. Amashyo Ground Kimironko, abahazi rero muhise muhamenya, aho rero niho biyakiririye. Kandi ikindi ntagenda ntababwiye ni uko amashusho yo mu murenge nk'abageni bari bahisemo ko hataboneka akavuyo, abayafataga bari abo bashyizeho, ariko mu buryo rusange ntabwo byari byemewe, dore ko niyo wageragezaga kuzamura telefone ufata ifoto cyangwa se videwo bahitaga bakwaka telefone, dore ko hari amabouncer yarakaye yayandi yameze ibaba, afite ituza wagira ngo ni amabuno. Urumva ko rero hari umutekano kandi byari biryoshye, dore ko byari bisirimutse. Rero sinabura kubagezaho iyo nkuru nziza y'umukinnyi uzwi nka Miss Nyambo. Yes, rero amakuru agezweho ni buri munsi, ni igihe cyose kuri Papa Kenji TV. Ubaye uri mushya kuri ino channel, ukore subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'amakuru agezweho. Caho caho.